Twebwe aho turi, niba turi abanyeshuri, aho turi muri kaminuza twigamo, mu ishuri twigamo, tugomba kugira uburyo twiyoruganiza tugakora ihuriro, tukagaragaza ukwemera kwa Kiliziya aho turi ahangaha. Ibyo rero bakabigira bakora ibikorwa by'urukundo, ibikorwa byo kwamamaza ivanjiri, byo gufasha bagenzi babo ku buryo bufatika bugaragara atari mu magambo. Aho rero hatangiriye icyo bita Action Catholique cyangwa se Action Gatolika. Noneho buri cyiciro uko gihuje imibereho, niba ari abanyeshuri bari muri kaminuza bakavuga ngo ni Jeunesse Ouvrier Catholique cyangwa se Jeunesse Estudiantine Catholique, ukuvuga ngo abajene biga ariko bakaba bari aho ngaho muri kaminuza aho biga ari abakatolike, bakagaragaza ukwemera kwabo, nta soni nta pfunwe bafite, ntacyo bisanzuye, bagasenga, bagakora ibikorwa by'urukundo, bagakora amashyirahamwe, bagafashanya, hanyuma ukaba umuryango wabo nk'uwo bita yenda abajeke. Abajeke harimo Jeunesse Estudiantine Catholique, ubwo nuvuga ngo ni abajene biga. Noneho bamara kwiga bavuye mu mashuri barangije bagiye mu kazi, bakaba bo bita les ouvriers. Les ouvriers nuvuga ngo ni abakozi. Icyo gihe bagakora umuryango wabo bita Jeunesse Ouvrier Catholique. Ubwo baba bakabashinze umuryango wa Action Gatolika, gutyo bakagenda barushaho guhamya ukwemera aho bari, ku buryo umuntu umusanga aho ari ukavuga ngo uriya muntu ndamumenye ni umukatolike, kubera uko yitwara, kubera uko akiza ivanjiri, kubera ukuntu akunda Kiliziya, ukuntu akunda bagenzi be, ukavuga ngo uriya ni umukatolike, binyuze mu muryango w'iki wa Action, umuryango w'iki wa Action Gatolika. Imiryango yagiye igenda yiyongera, hakaza n'indi noneho ishamikiye ku kwemera kwacu n'ubuzima bw'ubusabanyiramana, uko dukunda Yezu, uko tumwumva, uko twumva umutima we ugira impuhwe. Hakaza abanyamutima ariko bashingiye rimwe na rimwe ku buzima bw'abiyeguriye Imana, ubwo twavuga nk'abanyamutima bafite umuryango w'abiyeguriye Imana bashamikiyeho. Hakaza abarejiyo, hakaza abasaveri, ndetse banavukiye n'ahangaha hano hakurya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Imiryango ya Action Gatolika nuko yavutse, nicyo isobanuye. Ikunda guhuza rero abantu bari mu cyiciro kimwe, ushobora kuba ari imyaka, niba tuvuze ngo Jeunesse Estudiantine ni abari mu kigero cy'imyaka yo kwiga, niba ari abari mu mirimo ngo ni abakozi, niba ari abantu bageze mu zabukuru ngo yenda ni abantu bakuze, niba ari abantu bahuje imyumvire ku bijyanye n'urukundo rw'Imana, bakavuga ngo urukundo rw'Imana tugomba kurwumva gutya, bakiyegeranya nabo, umuntu agashinga uwo muryango, agahamagarira abantu kuwitabira bakawugumamo. Bishobora kuba imiryango ishingiye ku isakaramentu ry'Ukarisitiya nk'uko tuvuga inkoramutima z'Ukarisitiya, bishobora kuba imiryango ishingiye ku butumwa dufite muri Kiliziya, urugero nk'umuryango twita Equipe Notre Dame uhuza abashakanye, cyangwa se umuryango wa Action Gatolika y'ingo, kugira ngo aho uri mu rugo ababyeyi aho bari babashe kurangiza neza ubutumwa bwabo nk'abashakanye bwo kubaka umuryango ubereye Imana. Icyo cya kabiri nacyo ndumva tucyumvikanyeho. Abajene twumvise kwitagatifuza icyo ari cyo, ni uguharanira kugira imyitwarire isa n'iy'Imana, kuko Imana rero nyir'ubutagatifu, ugakora n'ibikorwa bijyanye n'icyo ngicyo. Twumvise n'umuryango wa Action Gatolika ko ari ihuriro ry'abantu bari mu cyiciro kimwe, ushobora kuba imyaka, imyumvire, imirimo, imibereho yabo n'ibindi, bagamije kugaragaza ukwemera kwa Kiliziya mu buzima busanzwe bwa buri munsi aho bari. Icya gatatu rero ngira ngo twumvikane kijyanye n'insanganyamatsiko, ni icyo twise kubahiriza gahunda za Kiliziya. Kubahiriza gahunda za Kiliziya. Iyo uvuze gahunda za Kiliziya ubanza kumenya Kiliziya turayizi nibyo, ariko tugomba kubigaruka tukamenya ngo iyo Kiliziya igamije iki, kiri no muri izo gahunda tugomba kubahiriza. Icya mbere tuzirikana uko Kiliziya mu magambo make, tutagiye muri byinshi, Kiliziya ni umuryango uhuriza hamwe abana b'Imana kugira ngo ubafashe kwitagatifuza. Twebwe Imana niyo yaturemye, turi abana bayo, yaturemye tuvanye mu busa, kubera urukundo rwayo yaradutekereje iraturema. Icyatumye rero Imana iturema kandi ikaturemana urwo rukundo, ni ukugira ngo tuyimenye. Cyo cya mbere, kugira ngo tuyimenye.
nitumara kuyimenya tuyikunde, nitumara kuyikunda duharanire kuzabana nayo ubuziraherezo mu bugingo bw'iteka. Kugira ngo ubane n'Imana rero ubuziraherezo mu bugingo bw'iteka ni uko ugomba kuba uri umutagatifu. Niyo mpamvu abagiye mu ijuru tubita abatagatifu. Kiliziya rero Yezu Kristo yayishinze kugira ngo ube umuryango uhuriza hamwe abamwemeye, abakira ubutumwa yatuzaniye butumenyesha Imana neza, Imana idukunda, hanyuma iyo Kiliziya ikadufasha kwitagatifuza, ikadufasha gusa n'Imana kugira ngo umunsi twavuye kuri iyi si tuzayisaga. Ni ukuvuga ngo rero imiryango ya Gisiyo Gatolika idufasha kwitagatifuza, ariko kwitagatifuza tubifashwa na Kiliziya, kandi Kiliziya rero kugira ngo idufashe kwitagatifuza hari ibintu igenda ishyiraho bitandukanye. Kugira ngo tubyubahirize rero ndaza kubigarukaho nyuma, hari aho tugomba kuba turi nuko tugomba kuba tumeze. Ariko nsubiye inyuma gato, kugira ngo witagatifurize muri Kiliziya hari ibintu by'ibanze. Hari ibintu by'ibanze utagomba kubura. Icya mbere ni ukwakira Yezu Kristo. Yezu Kristo mwakira tujya muri Kiliziya tukabatizwa, tukavuga ngo tubatijwe mu izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, tukemeza gukurikira Yezu Kristo no kumukurikiza mu buzima bwacu bwose. Iyo rero tubatijwe tuba twinjiye muri Kiliziya, tugakomezwa, tugahabwa imbaraga zituma tubasha kuba abahamya ba Yezu Kristo. Hanyuma tugahabwa n'isakamento ry'Ukaristiya ritubeshaho, ritunga roho zacu kugira ngo dukomeze tugire ubuzima bwiza. Ni ukuvuga ngo rero Kiliziya idufasha kwitagatifuza, tukayitagatifurizamo duhabwa amasakaramentu. Icyiciro cya mbere cy'amasakaramentu y'ibanze, iyo wayahawe uba uri umuntu wa Kiliziya, uba ushobora no kwitagatifuza, uba ushobora kwakira ubuzima bw'Imana muri wowe, ndetse waramaze kubwakira, ahasigaye ugomba kuburera bugasugira bugasagamba. Hanyuma ikindi kidufasha kwitagatifuza muri Kiliziya, Kiliziya iduha ndetse tutabona ahandi, nuko duhabwamo amasakaramentu atugarura ubuzima. Iyo ubatijwe wakira ubuzima bwa Yezu, ariko ubwo buzima icyaha gishobora kuza kikabuhindanya, ugasa nabi kuri roho kandi wifuzaga ibyiza. Icyo gihe rero roho yawe bikeneye gukaraba, bikeneye gusukurwa, ugahabwa isakaramentu rya penitensiya rikagufasha kongera ukiyunga n'Imana, ukaba umuntu w'Imana imbere y'Imana, ukumva ufite umutima ukeye nta nkomanga. Hanyuma waba urwaye, umubiri waremereye wakubabaje, ushobora gutuma roho yawe itukwemera, ugahabwa isakaramentu ry'iki? Ninde warimbwira? Isakaramentu ryo gusigwa kw'abarwayi, kugira ngo bwa buzima wakiriye bwa roho utaza kubabazwa n'umubiri, ukibagirwa ko Yezu ahari kandi ko muri kumwe ukaba wacumura. Ni ukuvuga ngo isakaramentu ryo gusigwa kw'abarwayi naryo ridukiza kuri roho, gatuma roho yawe ikomera, ndetse byanaba ngombwa Nyagasani yabishatse ugakira no ku mubiri ukamererwa neza. Icyo ni ikindi cyiciro cya kabiri cy'amasakaramentu. Ubwo ya mbere ni ay'ibanze atatu: batisimu, gukomezwa n'Ukaristiya. Akabiri ni amasakaramentu atugarura ubuzima muri Kristo, harimo penitensiya nk'uko bamwe ndetse bagiye kuyihabwa, no gusigwa kw'abarwayi. Ikindi cyiciro kidufasha kwitagatifuza muri Kiliziya ni amasakaramentu bita y'ubutumwa. Ni isakaramentu ryo gushyingirwa n'isakaramentu ry'ubusaseridoti. Iyo uhawe ayo masakaramentu uba uhawe ubutumwa. Niba uhawe isakaramentu ryo gushyingirwa, uba uhawe ubutumwa bwo kwitagatifuriza mu muryango n'uwo bashakanye n'abana mubyaye, mukitagatifuza mwese, mugakora ibikorwa, mukagira n'imyitwarire ituma musa n'Imana, kugira ngo nimuva ku isi muzasanga Imana mu ijuru. Niyo mpamvu buri sakaramentu ryo gushyingirwa abantu rimwe na rimwe bakunda kurifata nabi cyangwa ntibariha agaciro karyo, ariko ni isakaramentu rikomeye, kuko uravuga ngo jyewe witwa kanaka ndabona mu buzima bwanjye kugira ngo mbe umutagatifu, kugira ngo nzabane n'Imana, kugira ngo umunsi navuye ku isi nzajye mu ijuru, ngomba kubona umukobwa witwa Nyirakanaka tukabana, akajya amfasha, akansindagiza, akampumuriza, kugira ngo nzajye mu ijuru. Mwabyumvise rubyiruko? Mwabyumvise? Mu gushyingirwa buriya duhabwa ubutumwa bukomeye, abahawe iryo sakaramentu bahabwa ubutumwa bukomeye bwo kwitagatifuza, bwo gusa n'Imana bafashijwe n'abo bashakanye. N'umukobwa akavuga ngo ngewe kugira ngo nzabeho numve ntuje,
kandi ntekanye, nta gihunga, nta bwoba mfite. Uriya musore witwa kanaka, nkurikije uko namubonye n'imigenzo ye, ngewe ndabona yamfasha nkazaba umutagatifu, nazava ku isi nkajya mu ijuru. Gushyingirwa n'ubwo butumwa duhabwa, kwitagatifuza dufashijwe, abantu bakitagatifuza bafashijwe nabo bashakanye ndetse n'urubyaro Imana ibahaye. Rero ni amasakaramentu y'ubutumwa. Ibyo bikoze neza ujya mu ijuru. Hanyuma irindi sakaramentu ni sakaramentu ry'ubusaseridoti, naryo riragutagatifuza ufasha abandi, ukabaho ubereyeho abandi, wowe ukiyibagirwa, ukibagirwa abanyu, ukibagirwa ab'iwanyu atari uko ubanze, ahubwo kugira ngo bose utarobanuye kanaka cyangwa nyirakanaka, bose bakubonemo isura ya Yezu Kristu, ubafashe kwitagatifuza, nawe witagatifuza, hanyuma ubabere umushumba zabageze mu ijuru. Ubwo rero ni uburyo duhabwamo ubuzima bwa Yezu Kristu, ni uburyo duhabwamo ubuzima budufasha kuba abana b'Imana. Muri Kiliziya rero, icyo Kiliziya ikora cyose aho kiva kikagera, gahunda za Kiliziya zose aho ziva zikagera, ni ugufasha abantu kuzajya mu ijuru, kwitagatifuza. Iyo tuvuze ngo kubahiriza gahunda za Kiliziya rero, icyo kintu tujye tukizirikana. Ntabwo Kiliziya ari ikintu kiri hariya cyashyizeho gahunda y'imirimo n'ibikorwa abantu bagomba gukora bikarangirira aho ngaho. Hoya, ibyo dukora mu Kiliziya ni ibidufasha kugumana ubuzima bwa Yezu twahawe mu masakaramentu, hanyuma twazava ku isi tukajya mu ijuru. Nicyo Kiliziya idufasha mu byo ikora byose, biri mu bikorwa bitandukanye, nk'uko twahuriye hano mu misa, muri liturujia twagiye gusenga, iyo twagiye mu butumwa butandukanye, muri korali, muri ya miryango ya Gisiyo Gatolika, aho hose iyo duhari, icyo tuba tugamije, icyo Kiliziya ibishaka, ni uko tugira ubwo buzima bw'Imana, kugira ngo tutazapfa twava hano ku isi tukabura ahandi tujya, kandi nyamara Imana yari yaraduhaye ubuzima bwayo. Noneho rero ngiye ku ngingo ya gatatu, nyuma yo kuvuga kuri iyi nsanganyamatsiko, kwitagatifuza, imiryango ya Gisiyo Gatolika, kubahiriza gahunda za Kiliziya, hanyuma uburyo Kiliziya idufasha kwitagatifuza muri gahunda zayo zitandukanye, cyane cyane amasakaramentu, yari ingingo ya kabiri. Ingingo ya gatatu iravuga ngo ko Kiliziya idufasha kwitagatifuza mu masakaramentu kandi ku buryo buhagije tukakira ubuzima bwa Kristo. Imiryango ya Gisiyo Gatolika imwe navuze, amatsinda yo gusenga, korali, ni ngombwa kugira ngo nitagatifuze. Icyo kibazo nicyo ngira ngo dusubirize hamwe. Warabatijwe ugakomezwa mu misa ku cyumweru, ukajya ugahazwa, warwara ugahabwa ugusigwa kw'abarwayi, wakora icyaha ugasaba penitensiya, hanyuma igihe cyagera ukakira ubutumwa muri Kiliziya bw'abashakanye cyangwa se bw'abiyeguriye Imana, ubwo ngubwo umuryango wa Gisiyo Gatolika ni ngombwa. Kujya muri korali ni ngombwa, kujya mu bakarisimatike ni ngombwa. Icyo ni ikibazo ngira ngo dusubirize hamwe. Iki kibazo rero kugira ngo tugisubize, turagaruka kuri rya jambo ry'Imana twumvise ku ntangiriro. Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti ngo, bavandimwe, sinashoboye kuvugana namwe nk'ubwira abantu bayoborwa na Roho Mutagatifu na Roho w'Imana, ahubwo nababwiye nk'uvugana n'abantu bakigengwa na kamere yabo gusa, mbese nk'abakiri ibitambambuga muri Kristo. Nabatungishije amata, sinabagaburira ibyo kurya bikomeye kuko mutari kubibasha. Ijambo ry'Imana. Gusubiza iki kibazo turifashisha iyi baruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti. Abanyakorinti baraba ikori n'ubundi hari ahantu h'umujyi, n'uyu munsi haracyahari, ni mu gihugu cyitwa Turukiya. Icyo gihe hari mu Bugereki, ariko ubu ngubu urebye ni agace kahuriyeho Turukiya n'Ubugereki mu gice cy'Uburayi. Wari umujyi rero wakoraga ku nyanja. Aho hantu rero hakaba harahurirwaga n'ibyambu byinshi. Kera transport ukuntu zakorwaga, nta modoka zabagaho, nta ndege zabagaho, habagaho amato, abantu bagakora ubucuruzi banyuze mu mato bagenda mu nyanja. Aho Ikorinti ni ahantu hahuriraga ibicuruzwa biturutse ku mugabane wa Aziya, ku bazi geography banyuze mu ishuri ho gatoya, n'ibiturutse i Burayi, ni ahantu bahuriraga, wari umujyi ukomeye w'ubucuruzi.
burya rero ahantu hari umujyi hakunda kuba ibyiza byinshi ariko hakaba n'ibibi byinshi. Pawulo mutagatifu rero yaturutse muri Palestina agenda yigisha, ajya Antiyokiya, ajya Efezi, Tesaloniki, hariya hose bajya batubwira ngo amabaruwa Pawulo mutagatifu yanditse. Ni ahantu Pawulo mutagatifu anyuraga ari kwigisha, hagera abakristo, abantu bamwe bakemera bakaba abakristo, akababatiza akabigisha, agakomeza akajya kwigisha ahandi. Yagezeho aragira n'i Korinti, ahageze asanga n'abantu biberaho nyine, nanjye vuga ngo nk'abanyamujyi. Ubwo murumva icyo nshaka kuvuga, so bako abanyamujyi bose babaho nabi, ariko muri rusange mvuze ngo yabagaho nk'umunyamujyi, murumva icyo bishaka kuvuga. Muracyumva neza? Turi kumwe? Bari abantu rero bagira imyitwarire igoye, hashobora kuba ubujura, uburaya, ku buryo ndetse hari n'imvugo ivuga ngo umuntu ngo irivi à la corinthienne. Uvuga ngo iyo bavuze umuntu irivi à la corinthienne, uvuga ngo abari indaya ruharwa, indaya yabigize umwuga. Habaga rero ingeso mbi nyinshi zitandukanye, Pawulo mutagatifu aza kuhagira arigisha. Ari kwigisha rero abasobanurira ibintu bike cyane, aravuga ati mva rero ndabamenyesha Yezu Kristo ni waducunguye, umwemera azajya mu ijuru. Ubuzima murimo kuri iyi si ntabwo ari ubuzima bwa nyuma. Iyo umuntu avuye ku isi afite ahandi ajya, kuko no mu cyatumaga biberaho batyo nuko bari bazi ko iyo umuntu apfuye biba birangiye, nta kintu cyiza ashobora kongeraho, ashobora kongera guhura nacyo. Iyo umuntu apfuye bumvaga ameze nk'uko itungo riba ripfuye, nka kumwe ihene bayotsa kuri boroshete ubundi bayirya bikaba birarangiye. Ntituvuga ngo izazuka, ntituvuga ngo bizagenda gute, voilà. Na Pawulo mutagatifu rero yahageze arabigisha, ariko yareba ukuntu bitwaye. Ugeze ku muntu waminuje mu migenzo mibi gutyo, ntabwo ushobora kujya kumwigisha ngo utangire kumubwira ibintu bikomeye cyane, uhera ku byoroshye. Niyo mpamvu rero yababwiye ngo sinashoboye kuvugana namwe nk'ubwira abantu bayoborwa na Roho w'Imana, ahubwo nababwiye nk'uvugana n'abantu bakigengwa na kamere yabo gusa. Niyo mpamvu babwira ngo bagengwa na kamere yabo. Iyo tuvuze umuntu agengwa na kamere ye, ngo agengwa na kamere, ntituzi icyo tuba dushaka kuvuga se? Turabizi yemwe? Nibyo ngibyo rero. Ahubwo nababwiye nk'uvugana n'abantu bakigengwa na kamere yabo gusa, ngo mbese nk'abakiri ibitambambuga muri Kristo. Icyo bishaka kuvuga ni iki? Umuntu iyo amaze kubatizwa akinjira muri kiliziya, nk'uko Pawulo mutagatifu nawe yahuye n'abari abana akabigisha, yewe bakanabatizwa, akabamenyesha Yezu Kristo, abateye intambwe ya mbere. Intambwe ya mbere. Ndetse tubivuga neza ngo ni ukuvuka bundi bushya muri Yezu Kristo. Iyo uvutse rero bundi bushya muri Yezu Kristo, ntabwo ako kanya uhita umenya byose. Hari intambwe ubanza gutera, ugatera intambwe ya mbere. Nk'uko umwana avuka agatangira kwiga kuvuga, agatangira gukambakamba, agatangira guhagarara afatiye ku kintu gikomeye, akiga kugenda, akagera hariya akagwa, agakura, akamenya kujya kuvoma, akajya kwiga. No mu kwemera niko bimeze. Batisimu duhabwa ituma tuvuka. Mu gusubiza ikibazo kibaza ngo ese imiryango ya Gisiyo Gatolika ni ngombwa, turifashisha Pawulo mutagatifu twumve uko yatwaye aba bantu b'i Korinti. Yabatwaye buhoro buhoro, intambwe ku ntambwe, kugeza igihe ashobora kubageza ku myumvire y'umuntu ufite ukwemera. Na Pawulo mutagatifu ubwe, igihe abonekewe na Yezu ari mu nzira y'i Damasi, ntabwo ako kanya yahise yishurirwa byose. Buriya iyi nsanganyamatsiko turi kuzirikana muri iyi forumu iravuga ngo haguruka kuko nkugize umuhamya w'ibyo wabonye. Niko ivuga. Nyamara muri Bibiliya aho uyu murongo uri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 26 umurongo wa 16 barakomeza ngo umuhamya w'ibyo ubonye n'ibyo nzakwereka hanyuma. Bivuga ngo Pawulo mutagatifu nawe ntabwo yahise asobanukirwa byose ako kanya. Natwe mu buzima bwacu bwa gikirisitu ntabwo dusobanukirwa byose ako kanya. Ntushobora guhita ushobora byose ako kanya. Ntiwahita ubatizwa ako kanya ngo uhite ujya kuyobora korari ako kanya. Ntiwahabwa Ukarisitiya ya mbere none ngo ako kanya uhite ushinga ubutumwa bwo kuyobora umuryango remezo. Ntiwakomezwa uwo munsi ngo ako kanya uhite uhabwa ubutumwa bwo kuyobora urubyiruko muri paruwasi, mu muryango remezo cyangwa muri santarari. Ugomba gukura. Bimwe Musenyeri yatubwiraga ejo, gukura mu bitekerezo, gukura mu myumvire, gukura mu byifuzo, ukagira ikintu cyiza wifuza kiboneye kijyanye n'igihe ugezemo. Hari abantu batajya bakura mu bitekerezo. Buriya uramutse ufashe nk'umwana w'imyaka 5
ukamubaza ngo urifuza iki, ashaka kukubwira ngo arifuza biswi, si byose? Ariko se ufashe nk'umusore w'imyaka 25 nk'aba bari hano, wamaza ngo urifuza iki, ngo ndashaka biswi, wabigenza ute? Ukabona umuntu w'umusore w'imyaka 25 urangije nka kaminuza, amaza ngo urifuza iki, akakubwira ngo wampe imineke. Kabaza umuntu w'inkumi nk'abano bicaye aha ngaha, ugeze mu kigero cy'imyaka 21, 23, 25, 26, akakubwira ngo kamaze ngo ese urashaka iki, ngo ndashaka bombo yo ku gati. Icyo gihe baragwingiye mu bitekerezo, si byose? Mwebwe ndizera ko bitababaho, ariko hirya no muri quartier araho wabibona, si byose? Ye no kuvuga ngo mu buzima uko umuntu agenda akura yiyungura ibitekerezo. Yore wabatijwe none, ibitekerezo ufite nibyo umuntu wabatijwe none. Ejo nahoze mbona abamaze kubatizwa, umuhango w'abatisimu urangiye, bayobewe igikurikiraho. Bayoberwa niba barasubira mu myanya yabo cyangwa niba baraguma guhagarara hano. Ntabwo twabarenganya nyine, iyo umuntu ari mushyashya bari iki, abari mushya. Ubwo se umuntu ugera kuri altari akibaza umuhango bari kumukoreraho ntamenye ko warangiye ngo asubire mu mwanya we, wamushinga kuyobora komisiyo ya liturujia? Wayimushinga? Uriya umuntu uje bwa mbere mu kiliziya amaze kubatizwa, ushobora kumubaza kumubwira uti tera indirimbo yo gutangira misa, ukumva aravuze ngo ntama w'Imana, si byose? Ntibyashoboka. N'ubu ngubu mu bicaye hariya hari abo wabibwira, abwira ati tera indirimbo yo gutura, akakubwira ngo tuje iwawe Nyiringoma. Ntibishoboka. Ntiyabatijwe se? Ntiyakomejwe? Ntihawe Eucharistia ya mbere? None se ubwo biba bimeze bite? Ni ukuvuga ngo rero natwe tubatijwe tuba tumeze nk'abanyakorini, tuba tukiri batoya mu kwemera, hari ibyo tuba tutarasobanukirwa. Kiliziya iduha bike dushobora kumva, iduha bike dushobora gusobanukirwa. Kugira ngo rero usobanukirwe neza, kugira ngo ubyumve neza, ujye ku murongo, ukure mu bitekerezo, nujya kuri paruwasi yanyu wicare urebe ngo paruwasi yacu ikeneye iki, ubu urubyiruko rwacu muri santare yacu rukeneye iki, ukure mu bitekerezo. Ugomba kujya muri ya miryango ya Gisiyo Gatolika igufasha kugaragaza ukwemera kwawe mu buzima bwawe, aho wirirwa n'aho ugenda mu ishuri. Utagiyeyo rero ntabwo wabimenya. Hari abageni bajya gushyingirwa bakaza rwose biyemeye udukweto twiza n'abasheri babo n'agatimba bimeze neza, bati tuzasoma n'amasomo, si byose? Barangiza akajya kuri altari, bati agatangira ngo isomo ryo mu gitabo cya 2 cya Paulo Mutagatifu mu Banyakorini ba mbere. Ngaho da, uwo muntu mitamenya ko uwo muntu ntabwo yigeze aba umukarismatike. Umukarismatike ntabwo avuga ibyo ngibyo, abazi ko ni isomo ryo mu ibaruwa ya mbere Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorini. Wabyigiye hehe? Muri karismatike. Wagera mu misa wasanga ko altari cyangwa bitagenze neza, ugatera indirimbo, ukabuze indirimbo yo gutangira nituje iwawe Nyiringoma, ukabuze ko hakurikiraho tubabarire, ukabuze ko hakurikiraho Imana nisingizwe mu ijuru. Ibyo ngibyo utaragiye muri korari wabimenya? Ntabyo wamenya da. Bakubwira ngo tera indirimbo yo gutura, ugatangira ngo ukavuga zazini cyangwa ukajya muri ndomboro tu. Nuko wari umuntu wagiye mu misa bwa mbere, imisa yasomwe n'umupadiri w'umuzungu, hanyuma nyine ari misa nziza, batera ububani bakoresheje icyotezo, agituruka nk'ahari inyuma areba abona padiri umuzungu ari gutera icyotezo gutya, mbere ataharuzi neza ngo ngo mucamo wa hano n'umuzungu wana. Nuko agira ngo bari kwatsa imbabura ngo botse burushete. Ubwo so umuntu nyine kandi yarabatijwe, yarakomejwe, yagize gute? Birumvikana ntabwo yigeze ajya mu nkoramutima z'Ukaristia ngo abe umuhereza hanyuma abashe kwitagatifuriza aho ngaho, amenye n'ubuzima bwa Kiliziya nyine. Hari abantu rero bameze batyo. Imiryango ya Gisiyo Gatolika rero
idufasha gukuza ya ngabire twahawe mu masakaramentu uko nayarondoye yose uko ari 7. Hari ibyiza twagiye duhabwamo turabifite, ntabwo tubishidikanyaho, twarabatijwe, Yezu yaraducunguye, birahagije. Ariko kugira ngo dukure mu kwemera, nk'uko Pawulo Mutagatifu yavuze ngo nabatungishije amata, twahawe bike bishoboka, ariko mu muryango wa Gisiyo Gatolika, muri korali, mu nkoramutima z'Ukaristiya, mu basaveri, mu basukuti, ntuwigira kuvuga, ntuwigira kuyobora abandi. Wari umuntu wabwira uti ngwino uhagarare hano imbere, mwebwe mwatomboye mwaje murataha mufungutse mu mutwe, hari uduke wamenye ko abandi bitwara. Ubu umuntu wo kuyobya amenye uko umuntu w'ikamembe yitwara, uwo mu Bugarama amenye uw'Irasano, siko bimeze se? Kwigira ku bandi. Ariko ubu hari umusore w'imyaka 30 wahagarika hano, kamubwira uti bumbura umuntu uvuge, nyeganyiza ukuguru, akitega akabu kubera gutinya abantu. Kubera iki? Ntabwo yagiye hamwe n'abandi mu rubyiruko, ntabwo yagiye hamwe n'abandi mu baregiyo, ntabwo yagiye hamwe n'abandi mu bakazimatike ngo afunguye, kandi nyamara ngo yarabatijwe arakomezwa, bakaguma mu kivunge aho ngaho kidafite isura. Imiryango ya Gisiyo Gatolika rero niyo idufasha guteza imbere ingabire y'ubuzima bw'iteka twahawe igihe duhawe batisimu, igihe dukomejwe, n'igihe duhawe ubundi butumwa kubagiye mu buzima bwo kwegura Imana, igihe duhawe ubuzima bwo kwegura Imana. Ubu nanjye hano mbabwira gute ndi padiri, ariko hirya ya formation nahawe nabaye umuregiyo, nabaye umukarismatike, nabaye umuhereza. Ibyo byose biradufasha kugira ngo iby'Imana yaguhaye ubashe kubiteza imbere. Niyo mpamvu rero umujene udafite umuryango wa Gisiyo Gatolika abamo, umujene utaba muri korali, umujene utagira ikintu na kimwe agaragaramo cyihariye, akaguma mu kivunge, akaza mu misa ku cyumweru, wakagira Imana we niba uri umusore, nujya kumwegera ngo uramuganiriza, uzabanza ubitekerezeho kabiri. Turi kumwe? Hari abantu bamwe ngo wituvamo nyaboneka ngo udutamaza, kuko barimo ngo dore mwagiye kudutangaho amakuru, ngo ari umuntu uvuze ngo simuteza abaregiyo. Ndaguteza abaregiyo kabisa, ntabwo ungendana. Reka mvuge gahoro, umuntu w'umusore utajya muri karismatike, ntajye muri korali, ntajye mu nkoramutima z'Ukaristiya, mbivuze buhoro Imana ntibyumve, ariko ntazabona umugore. None siko bimeze? Kuko aho abandi aho yirirwa igihe abandi bagiye muri karismatike no muri korali, nujya kumwiyegereza ibyo yakuyeyo, sha niba uzabikira uzangaye. Umukobwa utajya muri karismatike, ntajye muri korali, ndeka mbivuge bari Imana itabyumva, ntazabona umugabo. None se nabyara umwana akarwara, azamusengera gute atazi ndakuramutsa Mariya? Yari umwana utazi gusenga akarwara, uzabigenza gute? Nuza n'umugabo akakubana umupagani utazi gusenga, uzabigenza gute? Uzajya kuraguza, uzajya mu byumba, kubera ko nta background ufite ituma ubasha guhura n'Imana ngo bya byiza wavanye muri batisimu bikure, bisugire, bisagamye. Wagumeje kumera nk'umwana w'igitambambuga, ugumeze nkaho ndi imyaka 40 babwira ngo ushaka iki, ngo urama bombo yo kugati, bombo umuntu ungana gutyo. Niyo mpamvu rero imiryango ya Gisiyo Gatolika, amagurupe yo gusenga, amatsinda yo gusenga, adufasha guteza imbere ingabire twahawe, tukaba abantu bakuru mu kwemera, bayobowe na Roho, bashyira mu gaciro, hanyuma icyo Kiliziya idusaba kandi kidufite akamaro cyo kwitagatifuza tukakigeraho kandi neza. Nubwo uzajya kubona ukabona umuntu ashingiwe afite imyaka 23-45, hanyuma nyuma y'imyaka 5 yari muri nyakatsi, agiye mu nzu nziza, nyuma y'imyaka 10
aguze moto ayishyize hariya, nyuma y'imyaka 20 umwana we agiye muri segonderi aramuriye ararangije. Ni uko umuntu aba yarari mu Mana, afite ingabire y'Imana imuherekeza. Kubera iki? Buriya nimujya mukunda kuvuga ngo isi ntisakaye, buri wese byagenda bite? Buri wese yanyagirwa. Iyo ugeze hasi ugatangira kunyagirwa rero nta mutaka ufite, uranduranya. Aho kugira ngo uhuze n'uwo mwashakanye muvuge ati turashinyiriza nyine, ibyo bita gupfira umukunjo murabizi. Gupfira umukunjo murabizi ra? Ntabwo mubizi. Urabona kera amapantaro acyaduka, ubundi kera bambaraga imyenda ivuye, bakeneyaga imyenda nk'abagabo, kuko mujya mubigenza bagiye gusaba, niko bambaraga muri gakondo. Hanyuma amapantaro amaze kuza rero bagatera ipasi, ipantaro ikaba ifite rwose umuraba umeze gutyo uhagaze. Noneho umuntu agahagarara hariya agomba kwerekana ko ipantaro ye ihagaze neza. Noneho akananirwa, yashaka kwicara akabona wa mukunjo urihina, abantu ntibabibone ko yarimbye, agakomeza agahagarara akananirwa nyine, agapfira umukunjo, agashinyiriza kugeza ubwo wandurwa hasi kugira ngo ipantaro yawe itihina, kandi ugomba kuva aho hantu wemeje. Iyo mugeze mu rugo mugomba kuhava mugashinyiriza. Buriya abantu benshi bavuye mu bukwe, buri ukwezi kwa buki kurangiye hakurikiraho ibintu bikomeye. Intwererano wasaguye yarangiye, ideni wafashe uri gusiga akarangi ku muryango ryarangiye, isabune bagutwereye imwe bagwaye muri kado, imwe bafunze muri envelope nini bakashyiramo ikintu kiza cyane kandi harimo isabune ya Tembo yonyine, yamara kurangira imyenda ntubone icyo umeshesha. Hanyuma wajya gutaha ukajya kubwira abashiki bawe na mama ngo ibiryo biri hehe, cyangwa bakagira isoni bakabitegura. Noneho urataha ujye iwawe usanga umugore wawe amaze gusama, inda kumugeze ku mezi 2 cyangwa 3, ahubwo atangiye kukubwira ngo ndikumva ngo nkeneye ngo ivu ngo ryaturutse ngo kubijumba ngo byokeje ngo bigashirira, ari byo yaraye. Icyo gihe ubutangiye kuvirwa, sibyo se? Ubutangiye kuvirwa kabisa. Waba wari ufite akazi, ideni wafashe kuri banke ugasanga yenda nk'akazi ukavuyeho, ideni wafashe kuri banke ukabura icyo wishyura. Warangiza waratanze kode y'amezi 6. Ntabwo na kera barubaka, akenshi umuntu ashyingirwaga yaramaze kubaka, ko ubu ngubu ntibyakunda. Ugatanga kode y'amezi 6, wajya kubona bakubwira ngo ye telefone igasona ngo hasigaye ngo iminsi 3 ngo amezi 6 akarangira. Ukibaza aho urajya n'umukobwa n'umwana w'abandi wazanye atwite, ukibaza aho uramushyira icyuya kikabira. Icyo gihe rero udafite ukwemera, utazi gusenga, kujya kwiba ni ikintu cyoroshye cyane. Kujya kwiba ni nk'ako kanya wahita ugenda. Niba rero utarigeze biga kwihangana, mu nzira y'isenderezwa yanyigisha ibanziriza nyuma abo tubiziranyeho murabyibuka, hari abasenderejwe bari hano, mushyire hejuru turebe. Ko ari bakira. Sawa. Yanyigisha ibanziriza 7 murayibuka? Waranyuze hahandi urashinyiriza ugapfira umukunjo, ba bandi babonye ndi umuntu w'umugabo seriye bakama umugore batagira ngo nta kigenda, ugashinyiriza ugahumiriza, ukarumanya ibijigo, ukihangana, ugasenga, ugakora, ukabona bisohotsemo. Nuvuga ngo rero umuntu utaragiye ahantu hamufasha gukura mu kwemera ngo asobanukirwe neza n'uburyo agomba kubana n'Imana, uwo nguwo nyine mushakanye yanakurira mu nzu cyangwa yaguta akigendera akavuga ati yewe nsubiye mu byanjye nihoreyemo kera, ibyo gushaka mbivuyemo. Ye mwumva za gatanya ziriho akenshi nuko biba byagenze. Izo mpano mufite, izo mpano dufite ni itarenta Imana yaduhaye, tugomba gukoresha muri kiliziya, twebwe ubwacu tukitagatifuza, tugatagatifuza n'abandi. Niba rero utazikoresheje, Nyagasani umunsi umwe azava ngo ni mu mwaka n'ibyo yari afite tubyongerera abafite byinshi. Ubuzima bwawe ugomba kubukoresha ufasha abandi, ufasha kiliziya. Dufite rero impano zitandukanye. Buriya buri wese yavutse, mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya baratubwira ngo ntarakuremera mu nda ya nyoko nari ngize gute, ari ntuzi.
aho ngaho rero niho ruzingiye. Igihe Imana yemeye kubaho, yaguhaye dosiye uzana ku isi y'ibyo uzatunganya, iguha n'impano zijyanye nabyo. Niba ari ukubyina abandi bakishima, ubwo Imana iri kukurema yaravuze ngo uyu muntu ngiye kumuha impano yo kubyina neza. Noneho impano muhaye, hari umunsi umwe bazatumiza forumu, ajye muri forumu abyine, abandi bajene bishime. Mwari mubizi? Ubwo muri dosiye yawe byanditsemo imbere y'Imana. Niba uzi gucuranga cyangwa ufite iyo mpano ukaba utayiteza imbere, mu gihe Imana yakuremaga mu nda y'umubyeyi wawe, yaguhaye iyo mpano ntiyayiha abandi. Hari abantu benshi bashobora kwiga kugira iyo mpano bikabananira, bagatanga n'amafaranga bakishyura bikanga, wowe bikizana ako kanya. Niba ari Imana yaguhaye iyo mpano, yari izi ko umunsi umwe uzaza hano muri forumu ukicara imbere y'icyuma cyakozwe n'umunyamahanga. Uwo munyamahanga nawe Imana yamuhaye ubwo bwenge n'iyo mpano. Icyo cyuma kiraza kigera hano, uzicara ucurange, abantu baje mu misa banezererwe, basenge, batahe bishimye. Abajene turi kumwe? Ngaho rero aho ruzingiye. Mu muryango wa Gisiyo Gatolika rero, muri ya korali niho umenya ko ufite impano yo gucuranga. Muri korali nibwo umenya ko ufite impano yo kuririmba soprano neza. Hanyuma wabikora gutyo, jewe ibyo nshoboye, nuri ibyo ashoboye, twese tukubaka kiliziya, za gahunda za kiliziya zikagenda neza, bwa butumwa kiliziya ifite bwo gutagatifuza abantu, kubafasha gusabana n'Imana, kubafasha gusenga, kubateza imbere, kubajijura no kubigisha bikagenda neza. Nyagasani Yezu nabane nawe.